Ako ubu mukobwa niwe wagusaba kuryamana nawe cyangwa niwe wamusaba kuryamana nawe? Mwese mwabisabana? No. Mwese mwabisabana da? Icyo nemeza nuko umukobwa yatuma umusaba kuryamana nawe. Ariko umukobwa ntiyagusaba kuryamana nawe. Ingoma zahindiye imirishyo mise. Ati Samusoni yishe intare ageze ku mabuno y'umukobwa aratitira ca bugufi. Wari ubizi ibyo bintu twamwigiyeho byinshi. Samusoni ibintu yakoze byatumye twebwe tumwigiraho. Yakoze kari akantu nako ni danje. Yakubise intare neza neza ayikura mu mubiri ariko ageze ku mukobwa yo urayisubira kuwayitanze aca bugufi. Reka nkubwize ukuri ku bijyanye n'abakobwa. Njya numva abahanzi benshi ngo bagushijwe n'abakobwa ngo babakoreye ibintu bikomeye ngo bonjour, bonsoir et bon après-midi mes chers amis, les amis de Homeland 7 TV, TV pour tout le monde, toutes les choses et toutes les occasions. Toutes les choses c'est possible, l'impossible est insuffisant mes chers amis, parce qu'il y a très très beaucoup de personnes qui s'abonnent à notre chaîne. Parce qu'il y a très beaucoup de personnes qui partagent notre activité à différentes locations. C'est pourquoi nous admirons pour tout le monde. Twatangiye kwiga icyongereza n'igifaransa bavandi. Amakosa tuzajya dukora mujye mutwihangana. Ni ukuri abanyarwanda bige icyo nakita ururimi. Aha, nawe ubundi se iby'abakobwa wa muntu we. Ikibi cy'abakobwa mutangira nyine mukundana urumva cyangwa se mu kiganiro cya mbere mugiranye uba wumva ari ibisanzwe ariko uko mumarana isaha ikibahuza kikagenda gitandukana ni ukuri. Ese ugira ngo biriya bintu bijyanye n'imibonano mpuzabitsina ugira ngo hari umuntu ubigiramo uruhare? Babigiramo uruhare, mupfa kuba mugihura. Njyewe naba nabitekereje ngiye kubikora. Ariko ntirushwa mabo wamarana n'umukobwa imini arona wasabaro waba uri kumwe n'umukobwa hari ukuntu nyine umukobwa gukunda pe kumvana ibintu biraho bisanzwe mukajya muganira gake bikagenda bikura. Ako sinawo wenda singuciye mu ijambo. Ako ubu mukobwa niwe wagusaba kuryamana nawe cyangwa niwe wamusaba kuryamana nawe? Mwese mwabisabana? No. Mwese mwabisabana da? Icyo nemeza nuko umukobwa yatuma umusaba kuryamana nawe. Ariko umukobwa ntiyagusaba kuryamana nawe. Ingoma zahindiye imirishyo mise. Njyewe rwose reka nkubwire abanyarwandakazi babyumve, abakobwa b'igihugu babyumve, njyewe nta mukobwa wanshitura kugira ngo ndyamane nawe, ahubwo we yabigiramo uruhare kugira ngo njye musabe kuryamana. Ariko nanone banza wumve rero, ntabishatse ntabwo twaryamana. Ese babyita ngo iki bya bindi kwakunda abakobwa wagerageza kureshya abahungu? Ese ubu ni iki? Iyo ugiye kubangurira inkoko urumva itandukanye abantu n'inkoko wa mugabo uretse se nyine ndi gutanga urugero ku byaremwe. Iyo ugiye kubangurira inkoko uragenda ukayifata amaguru igakubita amababa isake ihita imenya ko ikenewe ikaza yirukanka. Iyo abakobwa bari kwitereta aho ngubu babigenza gute? Ni iki bakoresha? Njye ntawe urantereta ntawe urabigerageza ariko uzabigerageza. Wenda mu cyimbo cyo gukubita amababa wenda bo bazunguza ikibuno usige n'ikintu wakinzunguriza kugira ngo bigende. Reka kugira ngo nyine agushyire muri mu reka kugire Simon. Ikintu kimwe cyo gishobora gutuma umukobwa agera ku ntego ze usibye ko nawe atazigeraho. Gute cyoretse atakugaha se bati Samson yishe intare ageze ku mabuno y'umukobwa aratitira ca bugufi. Wari ubizi ibyo bintu twamwigiyeho byinshi. Samusoni ibintu yakoze byatumye twebwe tumwigiraho. Yakoze kari akantu nako ni danje yakubise intare neza neza ayikura mu mubiri ariko ageze ku mukobwa yo urayisubira kuwayitanze aca bugufi. Reka nkubwize ukuri ku bijyanye n'abakobwa.
yanumva abahanzi benshi ngo bagushijwe n'abakobwa ngo babakoreye ibintu bikomeye ngo babahaye amamodoka ngo babubakiye amazu ngo bagize gute nawe bazazigo ngo babagejeje ku nzozi zabo so nagira ngo nkubwize ukuri inzozi zose wampindurira ubuzima bwose wampindurira ikijyanye n'abakobwa cye ntakirimo bazagucakira uzajya muri hoteli nujya muri hoteli bibe ngombwa ko nyine abakobwa bagutegurira ubundi ukijya muri hoteli urumva bagukubita isume anyway sinzi ibyo bagukubita ariko nyine bagutegura byose abantu baragusasira urabizi utwana tw'udukobwa turakwitaho utuntu nkundwa nawe rero ugasamana kuko uba wabaye umuhanzi ariko nanone aho rero niho umukobwa azagucakirira muri hoteli kuba nkunda keya ntibivuze ko umukobwa ashobora kungiraho uburenganzira ubundi hari ibintu bigwisha abagabo umugabo agushwa n'ibintu bibiri ikintu cya mbere ni icupa yego gusindinywa rero icya kabiri ni amaguru y'inkoko abagore amaguru y'inkoko abagore amaguru y'abagore mu maguru h'abagore niho hagwisha abagabo benshi nyine bakunda kugwa mu busambanyi nubwo buryo ibintu biba bimeze hari umuzungu umaze iminsi azenguruka muri east africa yego tunakangurira abantu bagerageze gutanga keya wari kuvuga ko ukunda keya amaze iminsi azenguruka muri east africa yageze mu rwanda avuga ati nakiriwe nabi mu rwanda ariko avuga ikigali ati kigali banyakiriye nabi ariko ageze kire aravuga ngo ikireho banyakiriye neza ati nabonye icyo nakita humanities cyangwa se ubumuntu mu bantu badafite ikintu na kimwe ariko ugasanga nyine ngiye nkunda keya nagiye i Musanze ba makeya zirandenga kabisa numva ndabashimiye Musanze bazi kwakira abantu ariko urumva nawo ni mu nkengero z'umujyi wa kigali ariko nyine abantu bakanguke bareke kwikuza bagerageze bite ku bantu kuko n'ubundi yari afite amafaranga ni umuzungu uri kuzenguruka east africa yose Musanze nagiyeyo ngiye mu ivugabutumwa ewa bazi gutanga icyo bita keya wowe uri kuvuga abo bakobwa wowe rero kamubwira isi wowe wenda sinzi uko ubibona cyangwa se kubitekereza ntabwo keya umuntu yaguha ishobora gutuma uhinduka kuko n'ubundi uba warahindutse iyo ugiye guhinduka oya uko wabivuga kose wenda turaza kugaruka kuri ako kantu ka serivisi mu mujyi wa kigali ariko uko wabivuga kose ntibagiye kuguha ikaze ariko banza wibwira abantu mbere uko dukomeza twinjire mu kiganiro ku buryo butari bwa kinyamwuga nk'uhamenyereye impamvu waramenyereye niyo mpamvu usigaye waramenyereye ntucyumva ko ugomba kunyakira twakwakiye tuguhaye ikaze kuri ka anyway basi noneho ukora introduction kora introduction kuri Homeland 7 TV kugira ngo nibura abantu bavuga ati bazanye undi muntu mushyashya oya nta muntu mushyashya waje ni nirushwa amaboko Felix ushaka no kureba ibihangano byanjye wandikamo ayo mazina nirushwa amaboko Felix ibihangano bwoko ki hariho indirimbo ibiganiro aha good wenda turaza kugaruka ku ndirimbo ariko reka twisubire kuri serivisi ureke nanjye mbanze mvuge mwitura abanyakigali mwa abanyakigali mwe mwishyize hejuru mwiranze ubona uri mu makaro ukumva wamaze kugera iyo ujya abantu baza bakugana ngo bahe serivisi baguhe amafaranga ukirata ukazana ibintu by'ubusazi cyangwa ibintu ntasobanukiwe gerageza uhinduke wakira abantu neza niba udahinga ntugirute kuki utazi kwakira abantu neza uwo muzungu yazengurutse east africa afite gahunda yo kuzenguruka east africa yavuye muri etiyopiya va muri etiyopiya yinjira uganda ava uganda yinjira mu rwanda ubungubu arakomeje yamaze kugera muri tanzania ariko yaragutumye ntabwo yantumye ariko ibintu yavuze numvise bifite ireme noneho ugasanga hari aho yageze imvura iragwa urumva imvura iragwa ajya kugama ahantu mpande mu hantu haciriritse kabisa hari ari ku igare hari n'ahandi yageze agiye kugura inyama bagiye kumuha bitanu afata inyama z'ibihumbi bitatu ariko burushete mu rwanda igura angahe n'igihumbi byaterwa n'aho ariho ni kirehe da bamuca bitatu abaha bitanu
Ene urumva ariko nyina aka kantu ka service abana. Ni baba yarabahaye 5, yarabahaye 5 bamuciye 3. Yabahaye bonus nyina. Urumva yaramaze gukorwaho n'ubumuntu. Sinzi ikintu cya service wenda hari niba ari iki. Gusa nkurikije uko nabibonye ndabona rajya kuri YouTube baze kureba icyo kintu. Ntabwo yishimira uburyo yakiriwe kandi uburyo yakiriwe kandi yarafite ikintu kitwa amafaranga my friend. Yarafite amafaranga kabisa umuntu uri kuzenguruka ibihugu byose bya East Africa. Ese nishuka amabuzi gari. Wewe ushobora kuba wafata wavuga ngo ngiye kuzenguruka Rwanda ni gari. Wese yarabishoboye. Na yo uri kuri social media, yo kuri social media. Yo none twatangiye. Yo uri kuri social, yo uri kuri social media ntago wakihisha. Ntago wakihisha abantu barakumenya rwose. Baba barakumenya. Nukuri. Ninga kubipa. Nge ntago nshaka kwihisha. Ukijya kumbuga ngo nihishe. Gese ndakubwiye ko nshaka kwihisha. Nge ndashaka abantu bamenya. Nge nshaka kwihisha sinaza kuri kamera. Eh. Nakuma ndipive ndi. Ukijya kuri kamera rwose. Ninga kubipa. Yewe ntago nshaka ko ntago nshaka kwihisha. Ndashaka ko abanyarwanda bamenya bakamenya Felix ari muntu ki. Unanirwe gushyira mu imbaraga ngo umuziki wawe utere imbere. Abantu benshi hari umuntu wambwiye ngo hari uburyo umuntu ashobora kubigenza umuziki ugatera imbere. Icyo nakita giti. Ushatse kuvuga iki? Njya kukubwira intero nkorera. Anyway, ni ukuvuga hari uburyo abantu batera imbere nyine bijyanye na Illuminati. Simubiwe nukajya ubimbwira. Njyewe ndi umwana w'Imana kwanza sindi n'umukozi. Sibyo? Bibiliya iravuga ngo ngo ntago muri abakozi ahubwo mura ntago ndumuvuga gusa abana b'Imana. Ngo ndetse ngo muri n'inshuti zanjye ngo kuko umukozi ntamenye ibyo shebuja akora. Urumva neza. Yeee ndabwirije. So mbaye Bishop Simeo. Ariko nyine urumva ugomba gukora abantu. Ugomba gukora ukashaka ahantu hari za giti utuntu nk'utwo. Ubundi iyi Imana iyi Imana yavuganye nanjye yavuganye nanjye imbwira ko izanyamamaza izangeza. Oya hari ukuntu umuntu atera imbere nk'uko ngo umaze kuba icyamamare rwose watangira kuririmba udukobwa uduhungu. Yego nta nubwo umenya ukuntu wabyisanzemo ujya kuririmbira ahantu gato abakobwa bakagukunda bakagushagara. Basanzwe bankunda. Basanzwe bankunda ariko urukundo bararuzi nabo. Urukundo bankunda bararuzi. Abakobwa bakagushagara rwose bikarangira bakweguriye roho. Yabo nawe rero ugahita umera amababa. Nibankunde. Ariko urashaka ko abakobwa bakunda kuko urukundo burya rwose. Niyo buriya. Udakunda ntazi Imana. Bategetse kunkunda. Iyo uri kumwe n'umukobwa utari mushiki wawe byanga bikunze ntabwo mwatandukana hatari ikintu cyahindutse muri rasanga. Iyo ni abakobwa bose mba mbona ari bafite inzu. Mbasha. Hanyuma ukuyemo umugore wawe. Umuziki umaze kuzamuka kugeza nubwo noneho utangiye gutegura icyo nakita igitaramo. Gipanze gute tubwire ibizakenerwa. Niba abantu bazabona icyo kurya n'icyo kunywa tuzaze twitwaje utubanga cyangwa se n'udusenda. Ngo muzaze mwitwaje n'amafaranga. Umusanzu nyine birumvikana. Tubwire rero kandi atureke gutabye tubyire. Ubundi intego y'igiterane ni ukugira ngo nzamuke. Niyo ntego y'igiterane ni ukugira ngo nkore umuziki wanjye uri mu utere imbere ugere ku Banyarwanda. Yes. Yego. Bisaba iki rero? Twabonye usohora indirimbo nshyashya wamaze kuyisohora utangira gutegura umushinga wa video. Ni na byiza twaranayibonye abantu bajye kuri YouTube bayirebe kuri Ntirushwa Amaboko Felix TV bayirebe andikemo iryo jambo mvuze ndabizi neza ko baraza guhita bayibonamo. Bakore subscribe ibiganiro bya bisangize rubanda muri rusange YouTube channel yabayiteze imbere. Yego. Yes. Tubwire rero ati ngo amaze gutegura igitaramo. Yego kizabera he? Hazakorwa iki? Ni abahe bahanzi bazaba bahari? Cyese ntabwo urabitegura uri kubishyira ku murongo. Tubwire muri rusange. Bahanzi bazaba bahari. Bari abanzi batandukanye, bari abavuga butumwa batandukanye. Ya biri ku murongo.
kuba wateguye igitaramo bivuze iki? Bivuze iki? Urumva iyo uteguye igitaramo hari urundi rwego ubushaka kugeramo. Nkuruhe rero. Nkubu niba na umuziki wanjye wagarukiraga aho ndubu nkeneye ko umuziki wanjye utambuka n'imbibi ukagenda ugakomeza ukagenda ukagera muri Congo. Si Congo gusa n'ahandi uzagerayo. Okay, good. Ukagera kuri hashoboka. Yes. Ukoresha indi mizinga ntushwa amabo. Icyo kibazo ntago nakigusubiza. Ubwo reka ngesinge mpereye ku rwukoresha maze kumenya rumwe. We bumfashe ubwo ngubu. Goya gusa abantu bakanguke. Abanyarwanda nibakanguke bigura ururimi kuko urumva mu Rwanda dukoresha icyongereza mu bice byinshi. Abantu bigura ururimi kabisa n'igifaransa, icyongereza, agaswahili na hari wa muzungu twaganiyeho wumvaga rwose ari kugenda ba muri aho akavuga siku njema, akavuga habari mzuri sana, ninaenda na nani na nani na nani utuntu mutwe. Ukuma mbyukuri afite amakuru kuri East Africa. Ibintu bitagenda najya mu Burundi azavuga ikirundi, mu Rwanda azavuga ikinyarwanda, muri Tanzania azavuga igiswahili. Yego. Hari ugasanga nk'umunyarwanda ururimi rwaramunani ubona haburi kimu banyarwanda kugira ngo nibura naho bavuga ururimi. Cyane cyane mu byaro. Nuko utabyiyumvamo. Nuko utabyiyumvamo cyangwa n'isoni. Agaciro. Yes, nuko utabiha agaciro. Mhm. Wowe se wowe ubona haburi iki kugira ngo utangire kuvuga icyongereza n'igiswahili? Njyewe ndacyabura ubushobozi. Aha, uradushubije sana. Birangiye cya gisubizo hanze kudusubiza ukiduhaye. Good. Ubushobozi gute? Abarimu. Erega buriya kwiga ni amafaranga. Oya ntago ari amafaranga. Kwiga ni amafaranga. Erega ni ukuvuga hari uburyo abantu benshi, ababyeyi bo mu Rwanda sinzi niba iki kintu bagitekereza. Abana baragenda bakajya ku ishuri bakiga ibintu byinshi byinshi. Simeo, njyewe nakubwiye ko sinigeze ngira umwanya wo sinzi. Niba narabaga mu muhanda abanyarwanda banabyumva ariko mfite icyizere cy'uko nziga nanjye nkamenya indimi nzazimenya pe mba numva mfite ishyaka n'umuhate wo kumva ko namenya izindi ndimi. Gusoma no kwandika ariko meze neza. Ariko gusoma ewan ikinyarwanda ndacyumva, icyo mbashije kumva ndagisobanura. Voilà, ni byiza cyane. Urumva hari ukuntu abana bajya bava ku ishuri noneho bakimara kuva ku ishuri hari utuntu baba bagiye biga, twa good morning, twa bonjour, twa comment ça va, twa how are you, utuntu nk'utwo. Ababyeyi rero bakwiye guprofita utuntu nk'utwo bakatwiga badukoresha mu buzima bwa buri munsi. Hari yarabajije ngo uwo muzungu yarabajije ngo how to say thank you in Kinyarwanda. Ari kubibaza umuntu wapi aryiminwa neza arayikanja. So urumva abantu nkako ngako nakantu kaba koroshye. Urumva yari afite icyo nakita inyota yo kumenya. So abanyarwanda natwe dukwiye kugira inyota yo kumenya, tukiga ururimi biradufasha cyane. Ucyakoze mu migi ho ubona bakoresha icyo nakita mu migi baba barakangutse. Usanga kabisa abantu bazi icyongereza niyo baba batarije, ariko nawe nkeka ko wakombye kubuza icyongereza. Numva nawe uri mu mugi. Nge kandi nkubwira ko nge ngomba kukimenya. Okay, good. Aho wari ufungiye muri gereza ntabwo bajyaga bagira gahunda yo kubigisha. Tujya tubona abandi mu magereza babigisha. Impamvu uvuga utyo nturafungwa? Ndakubwiye ko ntafungwa. Uzafungwe wumve. Ubundi uri muri gereza uba uri umugenerwabikorwa. Nyine bitaza kuvunika kugerageza. Ndayewe. Uba uri umugenerwabikorwa. Uri kubyumva? Kandi umugenerwabikorwa yakira ibyo bamuhaye. Yes. Ni ukuvuga ko nta mahirwe n'amake, ariko igikondo bo bariga. Ntabwo nagezeyo. Reka njyewe buriya nubwo bari bantwaye nk'akazererezi nari n'umwana, nari bambonaga nk'umwana, kuko ni nacyo cyatumye mpita ntawe. Wagize ibyago, iyo ugira amahirwe bakakujyana iwawa wari kumeze neza. Njyewe ngiwawe? Azuzwa burya nawe unyanga. Ngiwawe? None iwawa bakujyanyeho ntabwo wajyayo. Baba bandenganyije ariko. Uzi imibereho myiza y'iwawe? Kutajyayo kubayo. Kutajya kubayo wowe. Uziko hari umuntu ushobora gufungirwa iwawe akagira ubuzima bwiza kuruta umuntu. Kutajyayo kubayo. Hari n'igihe umuntu ashobora gufungirwa muri gereza. Imibereho myiza iyo avuze wenda ngo urugo rubirutwa na gereza.
bivuga iki baba babeshye ni kinyarwanda afungwe ho bundi umuganuga nakari ho mubana ariko bite byawe wewe kutajya kuba muri gereza kugira ngo ube mubana ube mu rugo wawe cyangwa wanyu icyanze cyo umugani ugana akari ho nyine wowe uzareke kuba iwanyu uzareke kuba iwanyu cyangwa iwawe ugende wisabire kuba muri gereza okay ariko wemera ko hari giye mu muryango w'ubuzima bwanga ikintu taracyemeranya rega nubwo bwakwanga nubwo bwakwanga uri umuryango mubi uko byagenda kose iyo umuryango byanze ujya gushakira handi ubuzima kandi ubuzima burakomeza nyivuze gushakira handi ubuzima bivuze gute gusohoka mu muryango se niba rufite umugore mu gatandukano ukajya handi ntago ariko navuze wavuze ngo iki nimba ubuzima bwanze mu muryango wawe cyangwa ku gasozi uriho jya gushakira handi ubuzima ku kandi gasozi ni nyagasamburira rema ni nyagasamburira rema Okay ni byiza ariko sinzi uburyo nabivugamo gusa impamvu tuba turi kugenda tuvuga aka kantu nyine n'ubuzima ni ku buzima bwubakitse gusa nyine hari igihe umuntu aba mu muryango mu by'ukuri umuryango umutesha umutwe umuryango umubangamira ugasanga imibereho myiza wari uzi ko hari abana bagira ubuzima bwiza ariko bavuye mu miryango yabo sinzi ibyo ndi kukubwira umuryango wawe rwose ukagira amahirwe ukabona wenda nk'iyo gereza yiwawa bakakwigisha imyuga bakakwigisha guhinga ibihumyo ariko wemera ko gereza iyo ugiye muri gereza yifunzwe uburi umunyamafuti uburi umunyamakosa yiwawa rero ntagaruka bimeze ariko bite byawe yiwawa nabagororwa uburi umunyamaku ugiye kugororwa se ibyo utakoze simbiza ariko nzi neza ko yiwawa bigisha ibintu byinshi nyeka ko hari bakambye kujyana y'abana benshi bakakombye kujyana abana benshi bakiga ibintu ntabwo ajya mbyumva n'ukuri njyewe mfite umwana wanjye nkagira amahirwe akajya iwawa yaba ari fresh nuko nta bushobozi mfite ngo ngusabire bakujyane akajya kwiga njye se n'ubundi byanajya kwiga byose ko mbizi byose ndabizi yego igitaramo rero tuba turi kugenda tunyuzamo tuvanga nak'ubuzima igitaramo kuko abantu bashobora kumva ibintu bijyanye n'iyobokamana bakarambira igitaramo kwinjiraza bari amafaranga angahe byonyine kuza kwanyu ni inkunga ikomeye gutega amatwi igitaramo cya Ntirushwa Maboko Felix ni inkunga ikomeye n'amafaranga bazishyuzwa good usobanure rero niba koko ufite gahunda y'igitaramo kizabera hehe ese murateganya ko kizamara iminsi ingahe bo kizabera mu karere ka Gasabo mu murenge w'Indera umudugudu na Gashure kizabera muri sare yaho mu busitani bw'urusengero numba ari naho kizabera muri sare y'urusengero rwa Rehoboti niho igitaramo kizabera turateganya ko kizamara iminsi ibiri yes abantu batajya bararayo cyangwa hari uburyo muko ni ugutarama nyine bagahita basubira imiryango yabo abatuye hafi bazataha ariko bazaturuka ahantu hagiye hatandukanye bazarara muri sare y'urwo rusengero cyangwa kuki se muzaraza ahantu mu rusengero nta mahoteli cyangwa amaroji cyangwa urusengero rufite amacumbi runaka rucumbikiramo abantu rufite uburyo rwafasha abantu yego ni ukuvuga ngo iyo sare ifatanye ifite n'uburyo runaka abakitsi baba bafite aho barara yego hanyuma rero abadakenera kurara basenga cyangwa se abazakenera kurara basenga tuzararana muri iyo sare turi gusenga okay yes good nari ngize ngo muzafata abantu mubaraze mu gisare da oya abahungu ni igitaramo kizaba kirimo abahungu n'abakobwa cyane kizaba ninjoro oya kizatangira ku manywa kizatangira ku manywa umunsi wa mbere kizatangira nibura nko mu masaha 4 ni ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatandatu umunsi wa kabiri kizatangira mu gitondo saa moya za mu gitondo yego aha tubwire rero niba muzarara nibyo koko mu by'ukuri muri iyi minsi hari icyo nakita virusi itera sida yamaze gufata indi ntara no mu bakozi b'imana yamaze kubinjirira yego kandi uzaba watumiye abahungu n'abakobwa abagore n'abagabo abakecuru n'abasaza abo bose ni abantu bakenera imibonano mpuzabitsina aho baba bari hose murya no mu rusengero ni umwuka mubi wa satani
umuntu ari mu rusengero agatangira gutekereza imibonano mpuzabitsina ariko urabizi ko bibaye ibyo urabizi sino no no banza usubize ibyo bintu urabizi sino ntega amatwi ibi bintu ukunda kubimbazaho kandi ubufite n'impamvu bimbazaho kuko ubufite buri kwamamariza sibyo ariko aka kanya reka kuvuga turi mu ivuga butumwa ibi bintu birateguye bifite sinzi ukuntu nabivuga organizer yes hanyuma nagira ngo nkubwize ukuri dufite amacumbi abantu bazaturuka mu ntara bafite abakobwa aho bazaryama abagabo bafite aho bazaryama bazakenera kuryama n'abazaza bafite gahunda yo gusenga bazaza dusenge turare muri sale duhamagara ijuru okay umutekano rero wabo bantu abantu bazaba bavuye mu ntara baje gukoranira kuri Leobotica yes ADPL umutekano wabo mutekano wabo bantu uzawucungute uzaba wizeye gute uzaba wizeye ese mu byukuri tubwire inzego z'umutekano zigomba kuba zibizi naga ari ibintu bitatu okay nubanga uzamenyesha inzego z'umutekano ko ugiye gukoresha igitera yego ni ibintu byiza cyane rwose ni ibintu byiza noneho urumva ni nubuntu abantu bazinjira ha wende uri kuvuga ati nubuntu ni nabyiza ese mu byukuri nk'uko utegura igitaramo igiterane cy'ubuntu ko nk'uko bivuze nda nk'umuntu aje agatarama mukabwiriza mukagera gute yarangiza akagenda ashobora kuza nta bushobozi afite bwo kunshyigikira mu buryo bw'amafaranga ariko afite ubushobozi bwo kuntega amatwi yego ariko ikizakurutse ibindi byose azaza afite n'ako gafaranga aguteza imbere urumva umuhanzi ukeneye gutera imbere ntabwo rero twavuga ngo uzaze imbokoboko ya yego ntibibaho ahubwo ntabwo wagenda nka mukobwa w'umupapa wagiye wamaze amavuta ariko nyine urumva niba ukeneye gutera imbere niba uri umuhanzi byanga bikunze umuntu niba waguha igiceri cya 50 cyangwa se inote igiceri cy'1000 nacyo cyahindura amateka ubwo rero abantu bagushyigikire bateze imbere impano yawe oya kandi n'abantu bashobora no kumfasha no kunshyigikira batagize ubushobozi bwo kuhagera ariko bakumva iki kiganiro bakumva iki gitaramo bakumva ijambo ry'Imana bakumva banyotewe ko umurimo w'Imana utera imbere bakumva ko nirushwa amaboko Felix yatera imbere nabahana nimero nabaha telefone yanjye telefone ni 0 7 3 3 4 6 8 ibaruyeho ntirushwa amaboko Felix iri no muri momo iri muri momo abantu babyumve nta kindi tugamije no kugira ngo tuzamure niba ibihangano by'isi biri kuzamuka umunsi ku munsi bikazamuka bikagera ku rundi rwego ukumva umuhanzi runaka avuye muri Afurika agiye mu Burayi kuririmbirayo dukeneye ko na gospel ariko bigenda dukeneye ko na gospel izamuka igatera imbere yes ukimara kuvuga ku bijyanye wenda n'ibyo bintu by'abahanzi biririmbira indirimbo zizi tujya tubona abantu baririmba indirimbo z'isi bafite icyo nakita umuvuduko mu iterambere uteye ubwoba yego kandi abanini noneho usanga bavuga ibishe yego kwita ikinyafu igare turaza kwirira itunda umusaza n'umujene utuntu nk'utwo ngutwo nyine twasangira inanasi udutoki dutwika utuntu nk'utwo ugasanga n'abahanzi mu by'ukuri bari kubaka izina ariko mwebwe mwatangira kuremba ngo yesu ngwino cyangwa se maze igihe kirekire cyangwa hari umunsi tuzaza mu birori byawe ubwo ugasanga n'ubundi biri hasi cyane muri rusange ugasanga indirimbo zikoririmbwa n'abakozi b'imana cyangwa se abaririmbyi zifatwa nk'icyo nakwitenda nka product cyangwa se nk'ibicuruzwa byabuze umuguzi iki kintu sinzi niba ukibona ibyo bintu ubona biterwa n'iki ese ni insengero zibitera n'abahanzi ku giti cyabo ese niko sosiyete yubakitse byakosoka gute biterwa na sosiyete y'abahanzi kuko niba abahanzi bamaze kuzamuka
badashobora kuzamura bakiri hasi ngo ibintu bihabwa agaciro abanyarwanda bumve ko gospel ifite agaciro urumva ni hahandi tuzahora turi murungabangabo tukiri hasi yes aha komeza tubwire rero gira byinshi usobanura iyo ngingo ntabwo dusobanukiwe neza nari mvuze ngo biterwa n'abahanzi kuko niba abahanzi bateye imbere badashobora guhamagara Felix badashobora guhamagara Mukarukundo Oliver badashobora guhamagara Dani badashobora guhamagara nabandi bahanzi bakiri hasi bakiri kuzamuka nibura ngo twunge ubumwe turirimbe gospel dufatanyije bumve ko gospel ifite agaciro so ndibaza neza ko n'abanyarwanda cyangwa se na societe runaka ntibayiha agaciro abanyarwanda bumve ko gospel ifite agaciro ihindura imitima y'abanyarwanda hari abakeneye kuyumva nagira ngo mbabwize ukuri mwabahanzi mwe mwagiriwe umugisha mukagira umugisha wo kumva ko hari urwego mugezeho ni ukuri twunge ubumwe mutuzamure dufite byinshi biri muri twebwe byagera ku banyarwanda bakandi bikabagirira umumaro yes ni ukuri mu byumve rwose ngayo rero ubwo rero simbizi wenda hare ujya ubona insengero wenda n'insengero nazo zibyumvireho kubera iki noneho ikindi kibazo nakwibariza ntirushwamaho kubera iki insengero rimwe na rimwe zita ku rusengero rwanyu mujya mutumira abahanzi yego wowe baguha umwanya wo kuririmba kangake hari ukuntu insengero zibuza abahanzi babo kuririmba yego ugasanga wenda umuhanzi araririmba ariko ugasanga nyine rimwe na rimwe abakorari bagenzi be cyangwa se abantu nyine hari ikintu cyitwa umwuka mubi mu murimo w'imana cyangwa se mubita ngo bavuge umurimo w'imana kuko ADPR ntabwo ari zose ariko muri ADPR rimwe na rimwe usanga mubangamira abahanzi banyu usanga nk'umuhanzi aririmbye indirimbo mutangiye kugira gutya na gutya ibintu nk'ibyo ese ubu ntirushwa amaburi muri korari oya ntabwo muri korari kubera icyo utari muri korari kandi uri umuhanzi yewe korari yarananiye nayibagamo ariko yarananiye kubera ko impamvu yananiye si uko ntayikunda korari ndayikunda ariko bitewe n'inshingano ngira mbona ngenda mbura umwanya guteze kandi ari umurimo w'imana kuko ngenda umuvugabutumwa ndi umuhanzi nubwo ndirimba ariko ndi n'umubwiriza butumwa mbwiriza icyanditswe hanyuma ibyo bintu kubijera birangora muri korari ntabwo byakora igihe cy'amarepetisiyo hari igihe mba nagiye mu ivugabutumwa igihe mba nagiye kuririmba so birangora ngiye gusengera abantu yego urumva wa mugani birumvikana ariko urabizi ko ahanini iyo umuhanzi iyo umuntu agiye mu buhanzi ahita ava muri korari sinzi niba ari uko aba agiye gufata icyemezo cyo kwiyandikira niba ari uko urabona umuhanzi iyo amaze kwinjira mu ruhando rw'abahanzi ntabwo muri korari yabonekamo impamvu atabonekamo biterwa n'iki rero ko mubona umwanya wo kujya muri studio wo muri korari mukawubura dore impamvu utayibona iyo hari igihe korari igira sorute nawe ubwawe ufite sorute ahantu runaka wagiye kuririmbira hari igihe korari iba iri mu marepetisiyo nawe wagiye muri studio so ntabwo byakunda ntabwo byakunda iyo bavuze ibidukikije yavuze ibidukikije wumva mu iki ibidukikije ibidukikije ikibazo mbajije ni ikibazo cy'abana ubu imyaka mfite nayoberwa ibintu bidukikije dusobanura nyine ibidukikije n'ubu busitani turimo buradukikije kubera iki rero kubungabunga ibidukikije ari ikintu gikomeje kugora abana ubigenze ute wowe rero wari watera igiti kuva avuka guse nkubwire ngo iki impamvu nkomeje kuri aka kantu yayizinishwa amabo hari abamama bafite impinja muri iyi minsi babyaye abana badashoboye gukontorora uburyo babitaho babakorera isuku ugasanga nk'umumama abyaye umwana urumva none akimara kubyara umwana akagira icyo nakita pampegisi urazumva akagira pampegisi agafata wenda
uburyo runaka ajugunyamo imyanda akitwikira ijoro umwana akajya muri paki akituma muri pampex ya mbere ya kabiri ya gatatu umufuka amara kuzura ninjoro akagenda agahita ajugunya mu muhanda ibyo bintu ubibona abantu babikosore kandi kera barabaga ngo abantu bashobora kubarogera ngo mu makariso nk'uwo mwana wawe yufashe ibyo bipampex byose ukagenda ukabijugunya ahantu runaka ese hari nk'umuntu witeguye kuguhumanya akaba yaprofita ko izo pampex wagiye ujugunya mu nzira akaguhumanya ntabwo rero waba wizize koko mu by'ukuri oya abantu babyumve rega muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda iyo ndi kureba aho u Rwanda rugeze mbona u Rwanda ruryoshye u Rwanda ruraryoshye u Rwanda rurakeye noneho uyu mujyi wacu wa Kigali wo ni agahebuzo nari nzi ko umujyi wa Kigali ari ukeye wonyine nagiye mu ivugabutumwa za Musanze ndebye Musanze ndebye Rubavu mbona mbona ibintu birasobanutse rero abantu bishaka kutwangiriza ibidukikije bantu bagira isuku n'ukuri sha yivuze Musanze yo n'urundi rwego Musanze yo kabisa yamaze kuba mu gice imeze neza ariko nanone ikibazo nuko nahari hatoya buriya Musanze n'antu ho kwagukira ifite niyo defo ya buriya nicyo Kigali irusha utundi turere kuko urumva Kigali yo inflat cyangwa se igice kini hari bibaya byinshi hari bibaya byinshi ku buryo rwose umugi isaha n'isaha wakora niyo ariko Musanze ni imisozi ahanini ni imisozi binagore kugira ngo ntaho yakaguke ariko nyine abantu bisubireho bite ku bidukikije abo babyeyi bagabanye gukomeza kunyenda bakwirakwiza umwanda ariko nanone banige icyongereza yige icyongereza bajye muri action college ese wandihiriye nkajya kwiga icyongereza nta mafaranga mfite nange ahubwo uzaze nkwigishe okay so 207 TV we believe that everything is possible and impossible is nothing impossible is nothing as long as everybody stay by our side subscribe like and share our videos to different people American Asian Indian whatever human being is a founder we are there so please subscribe nukuri baduteze imbere n'ishwamabo kugira ngo nibura twagure ibikorwa tugere kure hashoboka bizadufasha rwose hari icyo nakita tujya tubona insengero nyinshi zizita cyangwa se zizirika ugasanga wenda umuhanzi wabo bamubujije bamwimye umwanya wo kuririmba ibi bintu mwebwe bijya bibabaho cyangwa ni hari akantu njyewe buriya reka nkubwire Imana yanyihereye umushumba ni umubyeyi wanjye pe ndamukunda cyane abafite ishyaka ry'uko nibura havukamo abandi bahanzi barenze umwe babiri mu itorero ubwo ntimwahangana kubera ko ububona ashyigikiye umurimo w'Imana ububona bimunyoteye ububona rwose ashaka ko dutera imbere so ariko ari n'akandi kantu nshaka kuvuga gatoya natumiwe ahantu kujya kuririmbayo maze gutumirwa barampamagara ndanabemerera buri buke ndi bujye kuririmbayo umuyobozi w'urwo rusengero ntabwo ndi bumuvuge sindi bunaruvuge ariko nirwo muri ADPR nyuma arampamagara ati mukozi w'Imana usengera he ndamubwira hanyuma arambwira ati rero dushingiye ku rusengero ntabwo amahame yacu nka ADPR waza kuririmba mu rusengero rw'iwacu ubwo si nko guhangana hanyuma naramubwiye njyewe oke nta kibazo ariko na ADPR imwe si uko ndirimba indirimbo nziririmba ahantu hatari muri ADPR na ADPR nyiririmbamo indirimbo kenshi cyane ariko ntabwo ari ADPR zose ariko nagira ngo hari aricyo nibaza ADPR ziratandukanye abantu basobanukirwa ubutumwa dutanga bugenewe abantu runaka ntabwo bugenewe ADPR ese ADPR ubutumwa itanga bugenewe ADPR gusa ntabwo bugenewe abanyarwanda muri rusange njyewe byantwaye umwanya numva ko ngomba kubyibazaho tu ni ishoramari urumva ntabwo wajya gucuruza ahantu utaba njye gukora umuziki baguhitura nyine ugize utavuze ko nsengera muri ADPR gusa njye kubeshya wabwiye ngo ikize
narababwiye ni njyewe nsengera muri église runaka. Aha, none kibazo ese église runaka iyo bavuze église na ADPR bitandukaniye ese mwese musenga ku cyumwe? Hari abakatolike, hari abaprotestante, hari aba panikoti. Twebwe turaba panikoti muri rusange. Aha, twese turaba panikoti n'abadivese. Navuze abapantikoti abasenga ku cyumweru. Aha, wabyakira uterero baramutse bavuze ngo ntabwo muzongera gusenga ku cyumweru, mugiye kujya musenga kwa gatandatu. Erega buriya amategeko arushibiye kuremera. Amategeko aburushibiye kuremera kandi ntabwo wajya kure y'amategeko. Utubashye ubuyobozi buriho ntabwo wakubaha Imana utarabona. Ari ubuyobozi ari n'Imana, wubaha iki se? Wubaha Imana. Kandi ubuyobozi bwose bushyirwaho n'Imana. None se niba wubaha Imana, kuki baramutse bavuze ngo dukuyeho icyumweru dushyizeho wa gatandatu cyangwa dushyizeho wa karindwi y'isabato? Kuki wumva wabyemera ngo urakora ngo Imana ikampa amakuru itayaguhaye? Yaya, ikintu cya mbere nama yararirimbye aravuga ngo nkunda kumva amakuru y'umurwa, urumva? Nanjye natabaza ijuru rikampa amakuru. Ok, ni byiza ariko nyine abantu bajye bagira. Ese iyo urebye ubuzima tubayemo n'iyobokamana n'umuco nyarwanda, ubona ibyo bintu bihuza neza? Cyangwa iyobokamana rirwanya umuco nyarwanda? Ari umuco nyarwanda ari n'iyobokamana ikirwanya ikindi n'iki? Iyobokamana rirwanya umuco nyarwanda cyangwa umuco nyarwanda urwanya iyobokamana? Ntabwo nsobanukiye umuco nyarwanda ibyo ushatse kumbwira n'uburyo nabihuza n'iyobokamana. None se iyobokamana riri mu muco nyarwanda? None se buriya ushobora gukura umuntu mu muco nyarwanda ukamujyana mu iyobokamana gute? Cyangwa ushobora gukura umuntu mu iyobokamana ukamujyana? Njye ntabwo ndasobanukirwa. Mbere nyine urumva hari gakondo cyangwa se imimere yacu dusanzwe tubayemo mu buzima bwa buri munsi. Urugero, twari dufite Nyabingi, dufite Ryangombe, dufite imandwa zacu, dufite abapfumu bacu, yego dufite abahanuzi bacu abadufasha, dufite uburyo duterekeramo. None muri iminsi aho guterekera turajya gutanga amaturo kwa padiri. Byabamariye iki se? Precise. Aho guterekera turajya gutanga. Oya, ndabaza abaterekereye byabamariye iki? Byamariye kugera aho tugeze. Mugeze hehe? Aha turi. Hehe. Aha turi. Turi kumwe. Hehe. Aho ndi kwamamaza guterekera ariko nyine ni umuco nyarwanda. Oya, si kare. Ni umuco nyarwanda. Kuko guterekera burya byasimbuye no gutanga ituro. Buriya reka nkubwire. Buretse rero nkubwire ikintu cyasimbuye kubatizwa. Kubatizwa byasimbuwe no kubandwa. Ikididikira kubandwa, aha guhanura. Sasa uku nguku mujya gusengera abantu, urumva ngo tukwa turiho amavuta ngo ndabona imbere yawe ari heza, biriya byasimbuye no kuragura. Buriya iyo uri kwereka umuntu cyangwa uri kumubwira ahazaza, wagisomye icyanditswe ko aricyo kintu? Oya, ariko giduze gisoma Bible niyo izagufasha, kuko ndumva ugendeye ku by'abantu wayobo, ariko usomye Bible yagufasha. Ariko nyine kubandwa no guterekera no kubatizwa bifitanye isano? Nukuri nta sano bifitanye. No guhanura nta sano bifitanye? Irahari nyamara ntayo. None se reka nkubaze, ugiye kumupfuma akakubwira ati barakuroze? Buretse ikintu kimwe, reka nkwibwirire ikintu kimwe, umfashe ubanze unyumve neza. Hari agatekerezo kamwe k'umuntu wagiye kuraguza ari umugore, ajya kuraguza ajya kumupfuma aramubwira ngo umugabo wanjye yaranzengereje ngo rwose ngo angeza habi ngo mpumuti ngo ndebe ko yacururuka. Arangije aramubwira ngo nguhaye akabuye, amuha akabuye ngo akakabuye ngo umugabo navuga ujye uceceka ngo ujye ukajundika ugashyire munsi y'ururimi kandi umugabo ntazakabone. Kandi uwo mugore yateraga hejuru, umugabo yaravugaga agatera hejuru, umugabo nawe akaba arakubise. Ariko umuntu agiye kuraguzaho ntago yari umupfumu we, donke bamubwiye ko ari umupfumu ariko atari umupfumu. Hanyuma uwo muntu we yasengaga Imana, arangije aramubwira ati so yari agiye kugisha inama, arangije amuha ako kabuye amubwira ngo ugende
ngwako kantu ngwakavuye ugashyira munsi y'ururimi umugabo navuga ucecekere navuga ucecekere navuga ucecekere umugabo ashitaye abikora kwa kundi byari bisanzwe umugore cwe ntiyavuga abikora ku munsi wa kabiri ntiyavuga umunsi wa gatatu umugabo aravata umugore wanjye ararwaye kureba byagendaga gutya na gutya byaragenze gutya arangije umunsi wa kane atekerereza umugabo we uko ibintu bimeze umugabo aramubwira ati noneho nuhereye uyu munsi ntabwo nzongera kugukubita kuko mbonye ko ari njye ukubangamira none ubwo ubashije kunyerera imbuto gutya na gutya ntabwo nzongera bishatse kuvuga iki rero abapfumu barabeshya ese ubwo yamubwira akaba yari umupfumu ariko hari abantu barabeshya ibyo abapfubiribwa n'abapfumu bose abapfumu barabeshya aha barabeshya okay reka ndatuvuge ubwo ni uguhangana hagati y'ubupfumu n'ubuhanuzi oya abapfumu barabeshya tandukanye umupfumu n'umuhanuzi rero umupfumu n'umuhanuzi batandukaniye umupfumu n'umuhanuzi ariko reka nkubwire ubundi Isiraheli yagiraga umuhanuzi ariko no muri bibira abapfumu bari bahari abo bitaba konikoni bari bahari ariko icyatumye Samweli abo umuhanuzi uhanurira Isiraheli se cyari iki nakeka cyari iki no kuvuga ngo niwe muhanuzi Imana yari yarimikishije amavuta ryari mu isezerano rya kera aho Yesu amaze kudupfira aho Yesu amaze gukuraho intama y'ibimasa by'intuma zinungura nibwo yavuze ijambo rikomeye aravuga ngo ibyo ngibinkora ngo namwe muzakora ibirutaho aravuga ngo ntabwo mbasize nk'impfubyi ngo nzaboherereza umufasha ariwe mwuka wera ngo kandi muzakora ibiruta ibyo nanjye nageze gute akora koko uri gutuma noneho ndi kujya mu mwuka umbabare udatuma noneho mpanurira kuri kamera ni byiza ariko urumva still haba hakirimo cyane akita urujijo hari ukuntu abakozi b'imana bihisha muri politiki urumva cyangwa se bakihisha mu bintu bijyanye n'ubujura cyangwa ubwambuzi twarabibonye afurika ijya gukoronizwa babanje kohereza abakozi b'imana baraza barigisha boroshya imitima y'abanyafurika bamaze kuboroshya haza abacuruzi hamaze kuza abacuruzi baza nyine birangira nyine baducaki muri rusange afurika kuba tumeze gutya bibiliya yabigizemo uruhare kuba utaragiriwe amahirwe yo kwiga ko waragiye muri gereza ko warahuye n'ubuzima busharira nk'umuravumba ko waranyuze mu nzira y'umusaraba bibiliya yabigizemo uruhare my friend bibiliya iravuga biravuga ngo umwuka wera nabamanukira muzaba abagabo bo kumpana ngo ndetse ni Yudaya ni Samariya nabo bazabimenya rero sinzi impamvu ushaka kunjyana kure y'icyanditswe okay wenda tujya kubijyanye n'impaka zo twaburana tukageze ejo inshuti za Homeland 7 TV turabakunda kandi tubaza ku mutima niko bizahora iki kiganiro cyateye inkunga na Keza Saloon Sarah w'icyitegererezo cyateye inkunga kandi na Leo Boti Gashure kuko dufite gahunda yo gutegura igitaramo cyane rushwa amaboko abantu rero bamushyigikire yavuze nimero ze ikindi kandi musure ibihangano bye hari umuhanzi witwa Igitinyiro Dani afite audio kuri YouTube mukarukundo riba afite video ntishwa amaboko nayo yamaze gushyira indirimbo ahagaragara imaze igihe kitari gito cyane rwose abantu nibirukanka bere bamushyigikira hanyuma natwe mukore subscribe ibigano byacu bisangize rubanda ariko nanone bitagenda neza mu bitubwire kugira ngo tubikosore ntishwa amaboko turashoje ketse niba hari icyo yifuza kuvuga cyanyuma kugira ngo nibura tuve muri kamera ngo nshimire abanyarwanda muri rusange ano kuri ubwitange bwabo iyo bakoze subscribe kuri ntirushwa amaboko Felix TV itafari bikomeye baba banyubatseho ndabashimiye rero kandi bitabira igitaramo mfite ku itariki ya mbere no kuri ebyiri dufite konseri y'umuriro reka twamamaze igitaramo cyawe kuri kane aleluya nimuze turamye kandi duhimbaze ntirushwa amaboko Felix anyway nagaciyemo ariko tuzacyamamaza nyine kizacamo reka dusoze rero reka dusoze iki gitaramo kizaca ku bitangazamakuru bazacyumva voila bazacyumva kandi nizere ko kuri YouTube tuzabona ukuntu byari bimeze ari umuri
Yeah, yes. Hanyuma igira ubuntu Janvier waririmbye indirimbo uwo kwiringirwa utabona nawe azaba yamaze kwasesekara abantu rero bazaza revenge ayambare na MC Mien. Abanzi batandukanye akarabo k'Imana gazaba hari azahara abanzi benshi cyane. Wow, that's good. I love you so much and this is for forever. I wish you all the best. Ndabakunda cyane.